yavuze aggregate wabare wabare ibitego so rero muri wowe iyo mudakoze ngo mutsinde ibitego byinshi kuri match ngizi ngizi urabyishura ni ngombwa na cyane cyane imbere kipe nk'iyi nabonye ni très populaire Bengazi ni ariko ni très populaire navuga ko pamoya nuko bari kudukanga bambaye icyatsi iyi equipe si yagumye gukura amaizo Kigali iyi equipe yari sanswe ruka iyi equipe mu mikino yombi yari sanswe cyane kuko ahubwo ahubwo ni mugoroba nuko rezeta byaranye igitego kimwe kubusa nanabonye rwa isto Kigali na kimwe neza par rapport y'umukino wa mbere n'umutoza abone ko yabivuze ni yo kimwe niko gasana yavuze iyo kimwe gutya rero hanze mu gihe musabwa gutsindoka wakina gutya regression abanye zigaruka ihuye ni ya management cyo yavugaga imikino ibiri imikino ibiri ni imikino ibiri ni mu Rwanda washije uburyo butatu abatoza bose bo imikino yo muri Afrika hano iwacu muri iyi minsi uretse kutaragira kuri urwo rwego anka particulier hangaha bose batakariza match hano bose baba bafite opportunity yo gukora ibirenze ibyo bashobora gukora ariko sinzi impamvu bose bahitamo ikintu cyo kwiniga hano erega we are talking about Libya nibyo yes undo kumbwira ngo ndaza kubikompara wenda ariko ntago wabimbuza amashusho dukesha SD Kigali meza ubwo umuntu witwa Yves Rwasamanzi n'abatarengeje imyaka 29 nibyo byamubayeho nibiki byose twabonye umutoza muri match ebyiri zari zo zose uvuga ngo kama mbaya mbaya yatake nkwatake abakinnyi ndabarekuye nta mpamvu yo kubaniga ni bakinnyi ese jarike ubakinnyi tuvugishije kuri exprimez-vous muri ria 11 joueurs mbabarugarure ya liste ya 11 reka bayigarure liste igiye kuza ngaho bagiye gusohoka urabizi neza ku gitego kimwe cya Yesu Kigali adversaire ntagakomeye Yesu Kigali itego kimwe cyayo ni bibiri abakinnyi do même profil batatu mu kibuga nabi jari kuki cyabarara umuranda yizore jari en general kuki cyabarara umukinyi cawe nyinyi imbere iyo hano haba hari ntuza ukeneye igitego iyo hano haba hari bavuza abakinyi abataka bangaye batandatu kuki cyabarara umukinyi cawe nyinyi iyo hano haba hari umuntu witwa Hassan petete nibwo nari bwiye exprimer nkarenza ngeze naho kwibaza niba abakinyi bacu badafite karite cyangwa niba ari style yo kutunigira abakinnyi yadutse mu batoza bo mu Rwanda barifunga je pense quoi style wafunga basi bakagutsinda bitanu ugatsinda bice ariko banza atari na style yo kwifunga cyangwa kugira gute hari pressure ubona ko iri mu Rwanda yo kuvuga ngo mbere na mbere ne gutsindwa pressure ya nini ne gutsindwa none se babusa gutsindwa kandi gukina icyo twita gukina nyine gukina umupira ni ugukina ni ukwisungura n'ubu ngo tuyishuje jari ke kamubaza reba kiriya gitego ahantu cyubakiwe mbarunde yarangije urebe Chabarara waje gukora pression muri metero 60 ubu Ayise Kigali niyo yarekipera baro ura mupira wazagira imbere ufite abakinnyi bangana gute mu kibuga wenda hano nago warebera kuri image imwe hano nge ni kuguha aho byari bigeze iminota nk'iyi Ayise Kigali yinjira ku minota 70 ishusho nyine ni kuguha wabonaga ko batangiye gutekereza kuvuga ngo twareba se ko yaba draw yaba 0-0 ishusho nyine bari batangiye kubitekereza mpamvu ishusho ndi kuguha Jarike kubera ko ukeneye igitego uzi neza ko ari 0-0 huye uzi neza ko igitego kimwe cyawe kiri bubyare bibiri wabanje byibuze ukataka iyo ekipe n'abataka benshi imbere wayibona igitego basugafunga ariko ni wowe kumaze kwigeraho byanze ariko Kigali byayinaniye erega nubu hari igihe kuko akakanya bimunane ahubwo wenda hari ikintu twareba kimwe shwa yo guhagarika abo bakinnyi na shwa yo kuzana abakinnyi kuko numvishe n'umutoza akasaba bakimubaza ba Clarisse avuga ngo ariko hatagira n'umuntu utekereza ni ngiye uzana abakinnyi ni ngiye ugira gute dufite komite dufite groupe yose twemeranya ku bakinnyi umukinga akaba yaza mu ikipe ya Kigali ariko tutaruma Castari Sidique Shey ni Sheikh ikomeye ku Stade Kigali kugura abakinnyi ukavuga ngo uraramfurushije icyo ntago agitinda urabyumva badashobora kubanza mu kibuga kuko nkwereke ko yavuga ko ushobora kugwa na komite bakinisha ubagura si we ndeba nge ndirebe ikibuga procedure y'imigurire yabo ibyo babatanga habyo I do not uzavuga ko adashoboye atagiye mu kibuga gute let me tell you urandri match ebyiri tageze mu kibuga ubwo ntashoboye byo bwabyo reka duhera hangaha ni satura harya satura satura suwa mwizanye umunyezamu senge bigize mu ruhare runini randri
ubu ni buri muvugerega bo ngaba aho Manicle niba kuri izi match nkizi Lotte niba kuri izi match nkizi umuzamu urumva ntacyo bagufashije why did you bring them on board tutabiciye ku ruhande mbere yuko nekereza ku buyobozi bwa Isto Kigali niba ari abantu mbona bagerageza mu bintu byo kujya ku isoko no guhatana na ambition y'umuzamahanga abagabo ba Isto Kigali barakora frere cyane kabisa urakere kumbwiye kuri ngiyewe inesheke abantu bifuzaga tutaciye ku ruhande kasa yifite mu ruhari si uri lo patron kumwe ngo barabampatiye naga ari abakinyi banje kuko imana ari kasa ari ibintu byinshi byatuma tuvuga simbizi nimba ari giye gito kuko nanone buryo umuntu agomba kureba byose Isto Kigali njije abakinyi benshi ugiye mu bikino mpuzamahanga sinzi n'impamvu amakipe aca kora pre-season imbi ntago za kora pre-season kuri Gorilla ukuri pre-season kuri Bugesera kuri Etincelles match ifatika bakoze pre-season ni ya Rayon Sports na navuga kuri equipe yenda kubegera urabyumva umbwire ngo giye mu matsinda gukura mu mwarabo aho abari mikiro njewe manyene kureba iyo intention ya cyaka ari ukuranirwa kuri intention yawe y'imikino reka nkwereke njewe kuri ta philosophy nta nubwo nshaka kwibanda kuri kasa gusa ndajya kuri philosophy ya Isto Kigali n'abayobozi baze mahanga one twabonye ikipe bizwi neza karandire ya kafu yaratinze icyo tubanza tukimenye championnat mu kwisoza yaratinze urebye ni gihe baboneye itike ni gihe bakiniye igihe cyari kizwi ko nta nameza abirarimo ariko ni menshi ameza abiri uburyo Isto Kigali yahisemo yari meza abiri ni menshi uburyo Isto Kigali yahisemo guhangana n'ibyo bibazo yagiye ku isoko na gasoko nakitso tubyumvikana igihe twabonaga Isto Kigali ijya ku isoko muri buriya buryo twabibonagamo igisubizo cy'abantu baje gutanga ibisubizo byihuse batazakenerwa mu gihe kirekire iyo uvuga ngo pre-season hari imikino ya championnat wanga gukina urumva kugira ngo ikumenyereze urashaka urakoze cyane niho uri wanga gukina imikino ya championnat muri ako gihe haya shehe icyo nende kuza kukigeraho cyo imikino ya championnat ayo ku rundi ruhande urebye nko no mu baturanyi Simba yafashe inzira ya kwitoreza muri mu Misiri yakina imikino y'ishuti mpuzamahanga yangi fata inzira nkuko wakwerekereza wenda nkihuye cyangwa sukaje muhanga ijya kwitoza ikena n'amakipe imbere mu gihugu bitandatu bitanu binga kugumva ngo urakomeye Simba yaratsindwaga bakayiseka mu Misiri ariko none ari ku rwego rw'uko iratsinda rere tu ruyinjira mu matsinda Champions League we barimo baguseka usezererwa kandi ukabona ko ni detaye umutoza aracyarimo ni namushya Simba jarika Simba ntigeze igera hanga ndavuga umutoza wa kanivugire Vipers harya Vipers yavuye muri Tanzania igaca hanga aba bari bukina imikino ya Afrika bose ntiyari yizanya hanga bose yarabije hari wifuje gukina nayo abantu kuko ino preparation ya nyuma ikipe yacu nayo harimo ikibazo kuko abakinyi ni bashya ufite abakinyi bagera mu 10 bashya noneho reka nkubwire uziko hari hano harimo style de jeu y'abatoza badakunda rematch akenshi nakenshi ari kugira ngo bavunikice abakinyi uziko harimo abagukina abenshi batinya rematch icyo gitutu uri kuvuga nicyo bagenderaho bari kugitukereza mu mikino y'inshuti uziko hari match nyinshi Isto Kigali yagombaga gukina umutoza kanga dore icyo amakipe yacu ari mazira aho Vipers yakinye match ebyiri eshatu mpuzamahanga wowe mu Rwanda uri muri posisiyo yo gukina match esheshatu kubera iki reka ngo urugero rwa hafi by fact hari ikipe nimwe hano iwacu mu Rwanda umuntu witwara waratakina amabanze ujemo nayo ariko Vipers ahora warari umusimbura silver play yego yo iranazenguruka ibihugu igishaka imikino yabazamura rwa rwego rwa ese ubundi ruka ari na siri mu champion ariko wowe niyo muri champion muri murayikuraho hano champion Bengazi nimwe rakinwa ndago champion yari yatangira bakinga imikino ya gishuti n'amakipe yo muri Algeria n'isani imikino ya gishuti yarabuze Tunisia hano haje Vipers hano haje match zinga haje Vipers yazani Singida yaraje Buru yaraje Kiyovu Isto Kigali yakinye muzinga ise muri zo ngizo twabonye Rayon Sports nyina Police ya Kenya ndakubaza Vipers yishikuruza zino kipe reka mubaze sasutsela elegant impamvu shehe impamvu kintu ngemba nkizanye uko witeguye nibyo bikuba umusaza niba n'urugero ngereje match kwa gatandatu ya Topis Amazembe na Vipers iminota 25 ya nyuma cyane kuko barimo kumujera imyaka itangiye kuba myinshi Rainford Karaba yinjiye mu kibuga
n'abaturage bari Kamarondo barayipushije pe ku buryo ubona ko bari ipusa umuzamu wabakora nakaza kuramo n'imipira myinshi abageza kuri za penalty barayisezerera ariko nagura umukinnyi wa Vipers araza kugira pressure y'abafana 2020 yarakinye umukino wa gishuti uwanja wa taifa urimo abantu 60 kandi ubona kuri Rayon Sports bakamucanira amatara akabatsinda kimwe ku busa kandi Vipers izafite ubwoba bwo kurekura abakinnyi mbere yuko ijya gukina tupisa amazembe umukinnyi wabo mwiza ngiye rwose Bobo si bya ruhanga imaze imaze kumugurisha hehe muri Republika ya Czech yari yagiye yari yamaze kugenda nabonaga bibere mu mukino ya gishuti ari ibintu bagera muri Uganda sinzi ikintu babikora bagafite equipe y'abakinnyi babahari ikazenguruka Uganda ikina n'amakipe ikipe y'igihugu kugenda ikina imikino ya gishuti ariko wowe hano kasa ugiye gukina umukino mpuzamahanga nta mukino gishuti mpuzamahanga n'ufite ariko byose biranagaruka iyo na pe yavuze ikintu cya kabiri n'imikino ya champion uri kwanga kuyikina none se automatisme ziravaye kuko noneka nkwereke si ukubeshya Jado ku muntu uje no mikino ibiri ya Stoke Kigali na Arsenal umukino wa gatatu y'Kigali yabati ishobora kubatsinda byinshi uya adversaire ntabara ne equipe kuri match zayo zose yakinye mpuzamahanga nta match nimwe yasaga nindi buri munsi yabaga improve wabonaga kigenda improve ariko mukwiyima imikino kwayo unfortunately irinzi va metari yaba equipe abatoza ikintu kivamo niki abatoza bacu birukira rokare baraguya ko rokare yumvaga ko rokare kasa ubona ubanza na kasa mu bakinyi group afite bakinyi 30 atazi 11 bebe none si cyo kigaragara uko champion yacu ni yimo gufasha yatangiye kererewe imikino ya Afrika ibakare uriyibonye muri iki niyibonye uri muranga kuyikina je byo nabasaga example is simple wo utubwiye ama equipe internationale yaje ahanga ni Singida ni Vipers nane na Bur aizo kigari yakigize ingaye muri zo ngizo nayo muri zo cyato ayise yari kinyo match nimwe bagomba gukina rero nge Vipers aho birapfa na Bur birapfa ibi bintu byo kujya mu matsinda byo kujya he ntago babikopa biririmba amatsinda central ni mugoroba nakoze ntago babikopa ngewe nabazaniye nka amakipe agiye mu matsinda champions league kuko yamaze kumenyekana yose 16 iyo twize kubiganaho na David niba ambwiye atari ko reka dufate urutonde rw'abantu bajya mu matsinda buri gihe sibyo turirimbe kugira ngo turebe ibyo tuvuga ngo turashaka amatsinda ikintu uwo wakoze wenda kugira ngo izo kipe zive ni ukuvuga ngo Petro Atletico sha usanga mu myaka 5 cyangwa 10 ishize itagipfa kuburamo siko bimeze cyangwa reka dufate mu ishusho imwe ikipe murango igomba kubihari Mamelodi Sundowns oya tuyikore ko comment oya Esperance Sportive de Tunis kose Raja Atletico Casablanca oya sibyo Zamalek sibyo champion d'Algérie Ser Belouizdad nayo myaka 5 irahari Ermelek ya Sudan sibyo Al Ahly Jessica Biya d'Algérie Oroya AC ya Guinée sibyo Wydad Athletic Casablanca sibyo Al Hilal Simba Sports Club yo muri Tanzania Koto Sport Dogaro wa umupira wa Garo wagarutse ariyumva hategerejwe indigomba kuva hagati yitwa Kadiogwe muri Burkina Faso na AS Vita Club meni ndiye mayirwa arabwa vita arabwa vita nuba ngo ikipe itunguranye mu injye mitunguranye ni Vipers ni Vipers ije simbura za za cyane kugira ngo tubwire ngo uyu mwaka APR ni amatsinda cyane ikipe yinjiyemo sibizingi ikipe yinjiyemo ni Vipers itari muri za yinjiye gute ndajya nkubwira ibintu bibiri 1 twatanze Uganda gutangira champion sinzi nibyo warukiza twarabatanze 2 Vipers muri philosophy ntagare institution ni ikipe y'umuntu muri ni ndabone si muri kibuga bifite irerero turabyumvikana bafite irerero bafite n'amakipe akora n'abaza ashobora kwifata amafaranga ye 1 akazagura Rawar ariko yamara no kumugura akamuzengurutsa muri Tanzania akamuzana ni Kigali turabyumvikana kugira ngo amutegurire umurira azajyamo ariko twebwe nyuma yo kugura isinzi ry'abantu 9 by'ubwabyo bigoranye igikurikiraho ni amafoto y'uri press conference turi muri sport muri football y'amafoto twajyaga dutombora abarabu abantu bose bavuga ati kabaye twavuyemo CS Faxien wabyumva yakuye mu Stade Kigali Club Africain tugatombora abarabu bavuga ati none uhanga simava n'ukuri ugiye kureba US Monastery twabonye imikino ibiri oya Arsenal Eh, kuri monastiri ya Nepas.
yiyahuye na ape yimunastiringi ugera kuri Arinastri ama ekipe yacu ari byinshi yagombaga gukora birenze ibyo yakoze iUS Monastire kuri match za huye match ya huye ni yesigari kuri match ya huye abatoza bagombaga gukora byinshi birenze she igihe mu byukuri navuga ko iyesheke mu byagize kuri nas kuri kasa akantu kamwe akantu kamwe yesheke uteje ari amayiki akantu kamwe tubyijukure akantu kamwe umuntu yakwibutsa abayobozi aho bagarukira aho batoza babiri hari yesheke bagize kuri umuntu yakwibutsa abayobozi n'ikintu gusa sibyo ya mafaranga murimo mutanga mugura abakinnyi menshi niba mugiye gutegura kuri izi nzego mpuzamahanga icyambere rwose turekeye no guca kure ni musoke mujye kwitegura handa atari muri primus icyo ni cyambere ikindi cyakabiri kugura umukinnyi niyo yaba ari mwiza uri mutegura amashuri mpuzamahanga n'umuzamure ngahita agera ku rwego wamukiniyeho ni nko kugura Ferrari ukajya kwitwara mu mihanda yo gutonga tena andotre terme kugura umukinnyi kwitegura neza umwarimu atari kuri level yo gukora ibi bibi reka nkubure jari ariko hari n'ikindi kintu turavuga mpuzamahanga ibingi byo kuri level yo hejuru ariko birashaba abatekinisiye ari ikindi kintu nshaka ko tunarebaho hano ahise tuba Kigali tatwe na APR ntabwo turi buze kurira abanyamahanga isa abanyamahanga 9 niyo kifite abanyamahanga benshi muri champion ikibazo turaza kukigera ku bakinnyi kandi ikipe igurika gura n'abanyamahanga ese n'abakinnyi batari ku rwego nindi ufata icyemezo cyo kubagura kuko nanone ku mukino niba ari umukino mpuzamahanga wemerewe kubanza n'abanyamahanga 9 sidike ejo muri 11 babanje mu kibuga yari kakure nuri yawe imbere chabarara ifoto si iyi ngiyi yari kakure na chabarara kakure munina nabara nk'umunyarwanda nk'umunyamahanga chabarana nakwiye no imyaka amaze gukina mu Rwanda sinagakwiye ko nyimora nk'umunyamahanga ubundi hari na process hari uri no kwango muri aba ugize neza nta ramforo muri aba banyamahanga muri aba banyamahanga impamvu ntimeranya n'iyo interview kasa yavuze abanyamahanga bo yagize uruhare rwo kwizanira n'umurimo abanyamahanga barindwi we yagize uruhare rwo kuzana n'umurimo yavuze ko ari komite atari we baza no ariko namutoza namukinnyi komite yagora uko nzikasa batagizikana ba mwana na sidike buretse namu ikintu yavuze nicyo namukinnyi sihugura umukinnyi sibyo kuko so utanga amafaranga uko biri kose babyemeranya yo ngakomite ariko sinekereza ko isto Kigali yagura umukinnyi wari wese kasatamwe uko nzikasa uwo Kigali yari suriya muzamu umunyakenya uwo Kigali yaguze umunyakenya ye niyo yazanye Juma Oyereka tureka tureke na bariya. AS Kigali gusinyisha Manicle kasata bishaka. Kuki tasinyishe sugira? Kuki usugira tasinye? Kuki usugira taki? Yere gusinyisha Rote kasata bishaka. Kuki usugira tasinye? Kuko hano ikintu gihari nge iki kibazo narabwiye ubushize. Nakibajije Joseph Fitimunye. Ndabona mudashaka kubitekerezaho. Ariko ku mukino wa mbere bakinye n'ikipe yo muri Djibouti na kintu umbwira ko amakipe yo muri Djibouti nayo muri Djibouti hari ibyo wagombye gukora umupira muri Afurika turawukurikira turawuzi club yo muri Djibouti niziragira ku rwego rwo gukora amakipe zo mu Rwanda uziko iyi Arinastri ubundi ari Kigali tari kuhagera hari okazio ya nyuma ikipe ya Djibouti yabonye ku masegonde yanyu Ishigari akora akazi. Ishigari tashi. None se niba utambuka ku ikipe yo muri Djibouti udahumeka. Urambwire ko wakora Mare Nasri. Kuko ina ikipe iroroshye. Twayibonye rwose Mare Nasri. Nimugoroba abantu irushije. Nibo baro. Nimugoroba abantu irushije. Sharabiko turi huye. Nimugoroba ku munota wa nyuma bishira Latifu yateye umutwe umudefansera ukuraho ku murongo. Cyari igitego. Oya nabo bari babizi. Bari babizi ko ino ikipe yazo Kigali ari ikipe ikomeye. Bari babizi amagambo ngenagare n'abantu bo muri ino ikipe. Twayagura n'abarabu tugakoma induru ubu ngubu ngiye mbona nta n'ituruza gukora ubusereka ngo baze izi ekipe ziri muri aka karere zacu Flambeau du Centre ntabwo yagiye igakuraho amanota angahe kugira ngo ubu ngubu twari gupima ikuyemo ikomeye yahanga muri iki gihugu Etihad wabonye ibyo azamu yari ikuyemo yayindi yayitsinze bitatu azamu nayo irazira ibintu nk'ibi abakinnyi benshi bazi icyarimwe yagize precision iyi revo irasaba abarimu bakaze ijambo rimwe ari ikintu kimwe muri mwirengagiza ari ikintu kimwe kimwe mwirengagiza kandi igihugu turimo tuvuga ni Libya iyi Libya ekipe yabo ya kabiri yabatarengeje imyaka 23
yakuyemo nabana bo muri gorira cyane bo muri marine yes bafunguwe bagakina ibindi mu mvuga jari nago mbivuze iyo kiba ari kinyanya iyo kiba ari kinyonyo kibitego bitanu ku ikipe ya RR Nasiri kuri bine bya Esto Kigali ariko ndigarukira ahantu hamwe mu kibuga batoza bahani wacu mu Rwanda mutekereza ko igisubiza iteka kizahora rukuvuga ko abakinyi bo mu Rwanda badashoboye turabizi ko badashoboye ariko se mwe muri bande ngo mugire icyo mubashoboza erega umuguhora iteka mu repeta ko badashoboye ko badashobora gutsinda adusema namwe muri expose abatoza bo mu Rwanda ikindi cyakabye arugeze kuvuga ngo ngibingibi ngo ni Chartardi ngo wabizanye a l'époque ngo bari récupérateur babiri abatozo mu Rwanda ubugira yagendeye principe mwumva ko mugomba gukinisha aba santinere batatu n'abasaroba hagati ya Kalisa Rashidi na Mugeni Fabrice umwe ntiyarakenewe uwo mwubwira yari Mugeni kuko Rashidi ari muri form zitamukora mu kibuga abatozo mu Rwanda niye principe ntakuka yumva ko abataka bataba babiri mu kibuga nakubwiye ni macenye mu gice n'ibitsinze usanzwe utanatsinda aho macenye utsinze igitego kimwe utsinzwe igitego kimwe ntumerita gukomeza musi nako twabonye nako twabonye yese mu nastire munashiraho bawuri igarukire mu rugo urumva igarukire mu rugo hangana n'ibirarane bishoye nta kindi niyo level yawe wowe pe kabisa dufite direct technique mushyashya ifo ko ibintu bihinduka abwira tuza abatoza ariko technique director ntago yagutegeka ngo toze ibi oya ibyo ngibyo ngo Richard ni ukubeshya reka mubwize kuri shehe wa mugari ka ngore reka tubere kuri Richard Tardi icyo no ntago bamubeshyera kuko yarakigiraga ariko yakinaga ariko se ko twabonye nk'umugihe cya Masudi Juma muri Rayon Sports abataka bagarijana wallahi siko yakinaga yagutsiraga birese abataka ribanga ese yavuze ya 4G yaje rya 4G se siko kigiye yaje yarabikinaga ariko yabigushyizemo yige yarabitegeka ari duhari hano yabitegeka nago rero na Gerard Bichet uyu ngo uyoboye technique afite uburenganzira bwo kuzamo na pira akavanga ndashaka ko umutoza wa pira kinagurike nago bibaho eh buri gihe cyo guhora mwekirarusha arumwe mu bayobozi ba Esto Kigali nabajije inyuma ya match yawe nabakubundi nk'umutoza wanyu cyangwa se nk'abatoza mwe muyobora mubashyiraho igitutu cya defete cyane harimo n'icyo kibazo ndamubaza iske mubashyiraho igitutu cya defete cyane harimo n'icyo kibazo sizi cyarabonye turi kuganira reka tuze twumve interview y'umuyobozi hano wa Esto Kigali izindi zaciye mu gitondo nawe yaciye ariko ntabwo tuzicishaho hano reka tuzihorere yaba kapiteni yaba n'umutoza kuwa mbere sukari tagira bizamukana twumva umuyobozi wenyine ariko reka nkubwize ukuri harimo n'ikintu cy'uko abayobozi ako kantu ko ubwisanzure bukabije oya staff technique oya ikipe nk'iyi shehe itagira n'abafana none oya bari buze no gupusa umutoza yanashoye iyo ukurikiranye ikipe ifite miliyoni 500 cedi ibyo iyo ni information uvuze neza ikipe idafite abafana bari buze kwiyikosa iyo ukurikiranye kubyabaye itunisi na APR haraho abayobozi ba APR bagezeho babwira nta gitutu tugushizeho cya defete nushaka gutsindwa ariko haraho bagize umwete kina retuze umva avana meme nabajije umuyobozi wa Esto Kigali arambwira ati nta gitutu kiki erega watsindwa ati nanje ariko tsindwa wanakinye byiza umugura ko umurwawe nanje ubwange nkunda football nziza nta gitutu tubashiraho twamubonye se kare umufana wa Barcelona yes le convene interview uraza kubyumvamo nuko babwira kwihangana twakinye neza twabuze amahirwe ntakundi babikora minota 90 yana niye minota n'isubira inyuma dutsinzwe igitego kimwe ku busa ariko biragenda biduha isomo icyo twakwameliora kurusha umupira yego iratsinda uyu munsi ejo ugatsindwa bikakubabaza ariko icy'ingenzi ni uko ubuzima budahagarara mufite izindi nshingano nidusubira mu rugo dufite shampiyona tugomba rero kuba ibingibi bitubayeho dusa naho birangiriye hano
aho twabisubiramo birebire ariko no kubabwira ati mukomere urugendo rurakomeje. Ya twagiye tubivugaho ejo nabo tuyobora hamwe systeme za rekitema zacu navuga ko arigeze itungurana kuko championnat arangira cyangwa se watwara igikombe ukabufite ibyumweru bitatu cyangwa se iminsi 30 yo gushaka abakinnyi. Icyo gihe ntabwo ugira selection nakwita iri deep cyangwa se ufate n'umukinnyi uvuge ati ndamugerageza nimbona adakwiriye kuba hano mureke asubireyo. So icyo kintu cya navuga ko kitubaho cyangwa se cyatubayeho cyane muri uyu mwaka uza turizera ko kuba mu kwa mbere tuzatangira gukora selection za mbere z'abantu twifuza kuzakinisha saison itaha kugira ngo dufite byibuze amezi atandatu tumenye abantu tuzanye tumenye abantu dufite ndetse n'abarangize contrat kugira ngo ibyo bintu bibashe kugerwaho. So abakinnyi n'abakinnyi ava hanze akaza umutezeho byinshi n'ubibone ariko nuko biba byagenze ubwo natwe isomo tuba turifata kandi tuba tukuryiga. Sinavuga ko ducitse intege. Iyo wemera ko gutsindwa kubaho no kugwa izindi mbaraga zo gukora ibyare ibirushije ibyo wakoze cyangwa se mukora nabyo biba bihari. So reka twihe icyizere ubu dufite shampiyona iri imbere yacu turashyiramo imbaraga muri shampiyona byibuze turebe ko tuzashobora gutwara igikombe. So ibyo gucika intege byo nabo bihari ubu ni ukugumana nabo. Yes. Muri iyo myaka ine n'ubundi yari manda yanyu waragerageje bigenda byanga muri mu mpera z'iyo manda urabona uri muri mpera nyine ya manda yanyu y'imyaka ine n'umuyobozi w'ikipe ya AS Kigali tubwire gato uko wabonye umupira nk'umuyobozi nyine unatubwire se uzakomeza n'ubundi wongere wiyamamaze nka perezida w'ikipe ya AS Kigali ko mugenzi warangiye yarabikomojeho wa mugani intege nzi ni kugenda zisa nk'aho zi Ego manda igomba kuba imyaka ine yaba urimo urasoza cyangwa se sinibuka neza navuga ekipe y'ukunda ekipe ushobora kuyiba mutari na perezida icyo nawe kuba perezida nawe aricyo kintu gishyira imbere cyane ariko icyo twashyira imbere cyane ni resultats z'ikipe zigomba kugenda imbere. Ariko icyo nishimira muri iyo myaka ine nuko twatwaye ibikombe bine. So it's very good. Dufite ibikombe bibiri bya Peace Cup, dufite ibikombe bibiri bya Super Cup. So urumva rero ko muri resultat nta kintu navuga ko tutagerageje kuko hari abandi babibuze. So n'ikintu cyiza. So kiraduha n'icyizere ko n'iyo championnat tuba tuvuga nawe dushobora kwigeraho. Bisaba gukora cyane, bisaba kureba ama strategy ari technique na coach ukuntu yakinisha abantu bari plus offensif kurusha uko yafunga kugira ngo dushobora kuzabigeraho. So twiha tuguma dufite icyizere yuko ibyiza biri imbere. Harabura amasegonda make ngo isasabaze.